bakunzi bacu nongeye kubasuhuza ngira nti muhorane amahoro n'imigisha bituruka ku Mana. Uyu munsi mbaza n'insanganyamatsiko igira iti Musenyeri Focus Nikwigize wahoze ari umushumba wa diyosezi ya Ruhengeri yishwe urw'agashinyaguro ku mabwiriza ya Fred Ibingira. Iriya ntera hamwe mwita Bishop Focus Nikwigize twamukaniye urumukwiye, hanyuma amahiti ye mwumve umurambo we tuyajugunya muri Lac Vert. Aya ni amagambo ya General Fred Ibingira. Yatangaje aya magambo ubwo yajyaga gusura paruwasi ya Keza muri diyoseze ya Kabgayi. Icyo gihe yaragiye gusura Padiri Elias Kiwanuka waturutse mu gihugu cya Uganda. Ubwo rero baraganiye bafata byeri barya banywa nuko baza kwizihirwa, maze afandi Fred Ibingira yivuga imyato n'ibigwi ku ntambara zose yarwanye mu gihugu cya Uganda, nuko aza no kuvuga ku ruhare yagize mu gushinga FPR Inkotanyi ndetse no kubohoza u Rwanda bagafata leta. Ati ese mwari muzi n'ikindi? Ati reka mbabwire uko wa mujinga ngo ni Bishop wa Ruhengeri namurangije. Reka mbibutse ko Musenyeri Nikwigize Focus yari yarahungiye muri Congo hamwe n'impunzi nyinshi zari zarahungiye muri icyo gihugu ubwo FPR yari imaze gufata ubutegetsi no kwica Juvenal Habyarimana. Yaje kuba mu nzu ya Evêché ya Goma, ariko mu by'ukuri Musenyeri Faustin Ngabu wari umucumbikiye akaba ari uyu wahoze ari umushumba wa diyosezi ya Goma nawe ntiyigeze amworohera. Hari amakuru avuga ko Focus Nikwigize yaba yaragambaniwe akanatangwa na Musenyeri Faustin Ngabo, umuhima ukomoka muri za Bunia. Ndetse amateka y'ukuntu Musenyeri Ngabo yaba yarageze ku bushumba bwa diyosezi ya Goma asimbuye Musenyeri Joseph Busimba Nikararanka umuhutu w'irucuru nayo ndavuga ayo mateka aduhishiye byinshi. Ariko uyu munsi reka twivugire kuri iyi nkuru yishimutwa n'iyicwa rubozo byakorewe Musenyeri Focus Nikwigize bikozwe na General cyangwa se ku mabwiriza ya General Fred Ibingira. Ubwo ingabo za FPR zateraga inkambi zigacyura impunzi ku ngufu, Musenyeri Focus Nikwigize yafashe inzira nawe arataha. Yavuye Goma atwawe n'umupadiri w'umutaliyani witwa Rusheta. Yari yabanje ariko kwizezwa na Musenyeri Faustin Ngabo ko umutekano we urinzwe bikomeye, nyamara byahebye ukajya nta kuntu. Ndetse muri kwa kumubeshya
bamuhaye umusirikare witwa Jeff. Izina rye ni N ndiciyemo ku bushake. Ngo ariwe umurindira umutekano mu nzira. Nyamara uwo Jeff yari umwicanyi ruharwa, yari yaramaze abantu aho yanyuze hose. Kandi nta kuntu ibyegera bya Musenyeri Faustin Ngabu byaba byari bitabizi. Jeff rero avuka ku babyeyi b'impunzi za 59, umuryango we ukaba warakoranaga n'abapadiri muri paruwasi ya diyoseze ya Goma, ntashatse kuvuga izina, ndetse akaba afite n'umwe muri bashiki be wihaye Imana. Jeff rero yari yarinjiye mu ngabo za FPR, ndetse ari mu binjiye cyangwa se mu bashinze ingabo za Laurent Désiré Kabila. Baje gutwika inkambi z'impunzi rero bivugwa ngo bari kubohoza Congo Zaire. Nguwo uwo Musenyeri Ngabu yashinze kurinda Musenyeri Focus Nikwigize. Icyo yakoze ni ugushyikiriza Focus Nikwigize abicanyi ba FPR. Bageze kuri douane yo bita Grande Barrière muri Congo, naho mu Rwanda bakundaga kuyita La Corniche. Abasirikare ba FPR bari ku siri bambuye uwo mutaliyani imodoka, maze bamuhubuzamo barayijyana na Musenyeri Nikwigize arimo. Nguko uko Musenyeri Focus Nikwigize yashimuswe ubutazagaruka. Hari ku tariki ya 26 y'ukwezi kwa 11 muri 1996, ubwo Jeff yararangije akazi ke yisubirira kuri Goma. Noneho rero reka turebe urupfu Musenyeri Focus Nikwigize yapfuye nk'uko tubibwirwa na Fred Ibingira ubwe. Muri kwa kwizihirwa, Fred Ibingira yagize ati: Musenyeri Focus Nikwigize amaze gufatwa bamujyanye ahantu habugenewe, mbese mu by'ukuri ntibigeze bamurenza ku gisenyi, niho bamurangirije. Fred Ibingira ati: twamujyanye ahantu hazigamirwa abahoze ari ibihangange ku ngoma z'Abahutu. Ati: twamushyize ho bakadogo bo kumwitaho. Abo bakadogo bamwitagaho bate rero? Ibingira arakomeza agira ati: bamugemuriraga mu gitondo saa sita na nijoro. Abo bana kandi baje kumukuramo imyambaro yose, asigara yambaye ukuri cyangwa se yambaye ubusa, buri tenu d'Adam. Baje kumuboha akandoya, baramukubita. Inyota n'inzara iyo byamumeraga nabi, bamuhatiraga kurya ibyo yitumye. Bati: ishyura ibyo mwadukoreye muri 59 wantera hamwe we. Baje kumunoboza mu amaso bakoresheje za bayoneti zabo, nuko amara iminsi agongera ataka. Ngo baje kurambirwa induru zo gutaka kwe, nuko baza kumurangiza bamuca ubugabo, ahita avamo umwuka. Mbese bamukora icyo bita gushahura mu Kinyarwanda. Amaze kuvamo umwuka rero, bafashe umurambo we bawuhambira mu magunira n'imifuka ya plastiki, barundamo amabuye, bafata inzira bamusubiza muri Congo, bajya kujugunya muri Lac Vert hafi y'umujyi wa Goma. Fred Ibingira ati: twamujyanye kumujugunya iyo ngiyo kugira ngo amaraso y'uwo mujinga atazatera umwaku u Rwanda rwacu rushya. Nanjye nti: nyamara kuba mwari mumaze kumenera amaraso ye mu Rwanda byonyine byari bihagije kugira ngo muhinduke ba gahini ibivume. Umwe mu bari bari kumviriza iyo myato n'imivugo ya Fred Ibingira yaramubajije ati: se uriya Musenyeri, uriya mushumba, uriya wihaye Imana, mwamuhoye iki? Maze Fred Ibingira ngo aramureba aravuga ati: sinzi ibyo uwo mujinga yirirwaga avuga iyo mu nkambi kandi akanabyandika. Nanjye nkongeraho nti: ntubizi nyine, none se kutazi no gusoma no kwandika wari kubibwirwa n'iki? Jeff
niba ukiriho uziko nkuzi reka ngire icyo nkwisabira zirikana ubwo buhamya buzafasha abantu kubaka amateka mashya maze abana wabyaye nibazasigarane umuvumo w'amaraso ya Focus ni kwigize yamenwe naho musenyeri ngabo nawe ndagira icyo mubwira nti iyo uba warashatse gukurikirana ibya musenyeri Focus ni kwigize uba warabikoze kuko wa mupadiri w'umutaliyani yaje kukubwira uko byagenze kuri Duane nyamara ntacyo wakoze wararuciye urarumira nawe amaraso ya musenyeri ni kwigize Focus azakokame naho ba Fred bingira n'abandi Imana nabo izabakamira urubakwiye igihe nikigera dusabe Martin Focus ni kwigize afatanye n'abagakurazo maze basabira u Rwanda mugire imigisha y'Imana mugire impagarike n'ubugingo.